Yes, turi kumwe na coach Kayiranga Baptiste, ni umwe mu bagabo bamaze igihe kinini umupira w'amaguru yarawukinnye, arawutoza n'ubungubu. Kayiranga Baptiste, ngira ngo tumaze igihe nta mupira uhari mu Rwanda, ese wowe iki gihe cya confinement nkawe nk'umutoza wowe wacyakiriye gute, cyangwa se ku kazi kawe byagenze gute? Ya, ni ibihe bikomeye, ni ibihe bitoroshye ku ba sportifu ariko no ku banyarwanda ariko no ku muntu muri rusange, kuko ni ikibazo cyangwa ni icyorezo cyakoze ku isi yose. Rero njyewe ku giti cyanjye byarankomereye, ariko ndashima Imana ko nkiri muzima, mu rugo ari amahoro, abavandimwe ari amahoro, inshuti kandi n'abanyarwanda muri rusange nta gikuba cyacitse. Rero njye gushima Imana kugeza kuri uyu munsi aho turi kugenda dusubira mu buzima busanzwe. Noneho ku bijyanye n'akazi kawe wakoraga n'ubundi, cyane cyane ni ibijyanye n'imikino n'ubundi, ko ntago bigeze bika affecta? Byaraka affecte cyane. Urabona iyo umaze amezi wagiye kugera muri ane nta activite, tureke n'iyo umupira n'izindi activite zihagaze, umuntu ukora ikintu buri munsi ukabihagarika amezi ane, ni ubuzima n'igice cy'ubuzima kiba kigiye. Kandi urabona kugeza kuri saha n'ubundi muri siporo n'ubundi ntago muri football se cyangwa se no mu yandi masiporo ari rusange akorera hamwe, urabona ko bitarasa naho bifunguka. Nubwo hari ibyiringiro, hari icyizere, ariko ku bijyanye ku buryo buri pratique, ari ku bakinnyi, ari kuri umutoza, nk'uko ndi umutoza, ntabwo ari ubuzima bwa buri munsi nk'uko twabagamo, aho wabaguzi ko nibura buri munsi uri bugere ku kibuga ugatoza, ukirukankana n'abakinnyi, ugakora kuri baro, ukagira ibyo ubaha, ukagira ibyo udekuvura bishyashya ku mukinnyi, agira ibyo uhindura. Ntabwo ari kimwe rero uyu munsi apeni iyo ugize amahirwe uvugana n'abantu babiri cyangwa batatu ku ijana mu bo yenda watozaga bakeneye si ntama se bakeneye si utwitozo, ntabwo ari ijana ku ijana, ariko pratikoma ni nk'aho nta kintu gihari. Coach, twabonye muri Rayon Sport bagushyiraho nka directeur technique cyangwa se n'umuntu ushobora kubafasha, ariko nanone ukabafasha kubazamurira abana bakiri batoya impano zigiye zitandukanye, ariko twabonye ejo bundi hari abana Rayon Sport yazamuye bavuga yuko ari wowe wabafashije, ese iriya mikorere ubona ari iki ekipe nka Rayon Sport byibuze yaragufashije, se hari ikintu gufasha ko hari igihe cyageze tukabona wenda ntabwo Kayiranga Baptiste turi kumubona cyane? Baptiste yenda na Rayon Sport icyo numva yamfashije cyangwa nashimira Rayon Sport nk'ikipe, nuko yangira icyizere, ikongera ikangira icyizere, ikumva ko ako kazi cyangwa uwo murimo nshobora kuwukora kandi nkawiyikorera. Rero ku ruhande rwanjye ntekereza ko nagerageje na Rayon Sport uburyo yenda yabikoze, ntekereza ko cyari igitekerezo cyiza mu myaka yenda yari imaze. Ntabwo ari ibintu byoroshye, ariko ku ikipe nka Rayon Sport nanone si ibintu bikomeye, kuko ikipe yose ijya gukomera gutekereza ku bana ni ikintu cy'ibanze. Urumva rero udahereye ku bintu by'ibanze ushaka gukomera, nanone akenshi biba bigoye. Ushobora gukomera nibyo, ariko ugakomera ku rwego ruciriritse, kubera ko n'ubundi aho ukomereye nta bandi bakomeye bahari. Rero njye nabyakiriye neza, kuko ni na activite za siporo kandi z'umupira muri rusange, kandi njye mbamo nkunda. Rero kuba barabirukonesheje njye numva ari ikintu cyiza, byanshubijemo imbaraga ko akazi kanjye cyangwa se ibintu nkunda n'ubundi hari abantu babizirikana babitekereza ku ruhande rwanjye. Ariko noneho no ku ruhande rw'abana natozaga, nabwo urumva ko nabo basa naho babyungukiyemo.
Coach noneho ngira ngo watubwira ntago byakuvunye kondisiyo zo gukoreramo wenda nta academy ihari wenda vuga ngo ndatoza abana cyangwa ngo kuko twaje tubona hari abana bagiye bava hirya no hino ntago bigoye cyangwa se niki nkawe wasaba nka ekipe ya Rayon Sport byibuze nk'umuntu ushobora kuba yabafasha kuzamura abana cyangwa Rayon Sport muri rusange academy singombwa cyangwa ubona hari ubundi buryo cyangwa ekipe idafite academy hari ubundi buryo ushobora kuba yakoresha kugira ngo ibone abana bitayigoye uburyo bwo gukora bwiza no gushyira academy yawe bikakuvuna ugahera aho ugomba guhera ugahera hasi ugahera babyizuyereye hasi cyane ku myaka 6 ariko mu bushobozi nanone bitabishoboye ugahera ku myaka 12 nabwo bya butabishoboshora guhera kuri 15 ariko bikaba ari ibintu byawe ku rwego rwawe bitewe n'intego wihaye ukabonyeta abakinnyi ba 15 mfashe munsi ya 15 mbategereje mu myaka 34 ku icyerekezo rero buri kipe siritwano mu Rwanda mbona bigoye amakipe gukora ama academy yo mvuze amakipe ndamvaga yo mu kiciro cya mbere n'icya kabiri kuko niyo ari muri competition zizwi muri futu biragoye rero ko ikipe yagira sustainability cyangwa se consistance mu kuzamuka cyangwa mu iterambere cyangwa muri development igihe cyose dafite abakinnyi hasi bafite umurongo kandi bagendera ku murongo w'iyo kipe ari nayo mpamvu usanga ko nk'ubu nk'ibiciro wumva yenda abakinnyi bagurwaho iyo ugereranyijwe na competition ubwayo cyangwa ukagereranywa n'imishahara iyo ushyize muri logique nka mwayene ubona ari ibintu bihabanye ariko ibyo byose biraterwa n'iki biraterwa n'uko hari crise haba hariho crise y'abakinnyi iyo rero ikintu cyose cyabuze kirahenda ariko ibyo biraterwa nyine n'uko nta academy zihari nta ma junior ahari amakipe yagombye kuba iyo yonyine yitekerezaho akamenya ko agomba kwikorera abakinnyi kikorera abana akabategura akagira uburyo abinvestisamo gake cyane cyane ko bidahenze nubwo nyine abenshi ari byo batinya ikipe nyinshi ziratinya ko bihenze byabahenda ariko ntago bihenze koko iyo nkurikije uburyo abana babashaka gukina badakeneye gusa cyane amafaranga icyo bakeneye ni exposure no kugira ngo bagire ahantu bagaragarira kubagaragara amazina yabo namenyekane nabo bagaragare nk'abantu bafite impano nge mbona n'icyo kintu cyambere kibanza abana bakeneye abakinnyi bakiri bato yababifitiye mu mitwe noneho hari umwaka wa shampiyona wararangiye mu Rwanda turabibona akerefite twa igikombe wenda uradukorera akantu gatoye tubwire uko wawubonye ese uko wabonye warangiye bihagaze ama ekipe muri rusange ko umupira wari umeze ese noneho umwaka utahawo twitega iki cyane cyane ko washiye n'igihe noneho nta myitozo nta mikino ya gicuti ikinwa umwaka utahawo twawitegaho iki nk'umuntu wakurikirana umupira muri rusange ye mbona umwaka utaha hari hazaba gutungurana nyine kw'amakipe azaba akomeye ku buryo yenda abantu bamwe batabitekereza gukurikije n'uko umwaka ushize umeze ariko hazaba no gutungurana kw'abakinnyi nge niko mbibona niko nge ntekereza ni nako mbibona ko nyuma y'amezi 5 hari ikipe ziri kwiyubaka hari n'izindi zitari kwiyubaka kuko akenshi iyo utekereza ko ugiye gukora ikintu ugatekereza ko ugifite igihe n'urugero ubuguti mfite igihe cyo kuzahinga mfite igihe cyo kuzabiba mfite igihe undi muntu n'urugero uri gukora icyo kintu nawe ushaka gukora iyo we yabikoze mbere hari uburyo bubiri hari igihe ashobora gufeyiringa hari igihe ashobora guhomba bitewe n'ibihe nyine nk'uko ibihe bya covid bimeze ariko hari n'igihe ashobora kunguka cyane kubera ko yakoreye mu cyizere
kwizera rero buriya ni ikintu kingenzi ni ikintu tabona cyangwa kidafatika ariko akenshi nubuzima tubayeho buriya tubayeho gusa mu kwizera bigatuma umuntu ashiri kubwoba agakora urugendo cyangwa akavuga ngo ejo nzakora ibi urebye ababitekereje ni ibintu byo kwizera nta silence abafite yuko ejo azahageza rero n'amakipe cyangwa abakinnyi hari abakinnyi muri iki gihe mu by'ukuri bazatangira imyitozo mu kwa munani hari abazayitangira mu kwa karindwi hari abari kuyikora muri uku kwa gatandatu hari n'abayikoraga mu kwa gatanu hari n'abahereye mu kwa gatatu bayikora igihe bavuga ngo abantu bagome mu rugo rero ari amakipe nayo hari amakipe yatangiye kurukirita mu kwa kane murabizi hari ari kurukirita mu kwa gatanu mu kwa gatandatu hari azageza no mu kwa munani yenda kirukirita ariko noneho hari nayo azatangira kurukirita mu kwa munani cyangwa mu kwa cyenda rero uyu makipe hari ukutungurana kuzaba muri sansi imwe cyangwa mu yindi kubakinnyi no ku makipe nge nicyo nicyo numva abantu bakwitega hano hari amakipe twagiye tubona arimo turimo tubona yiyubaka kandi ko ukabona koko bitandukanye wenda nuko twari dusanzwe tuyazi aho navuga wenda nabatanga urugero nko kuri ekipe ya Kiyovu Sport ekipe yaguze abakinnyi bagiye batandukanye kandi ko kubona bafite experience kandi bakomeye bavuga ko bashaka igikombe ubona bishoboka ntekereza ko bishoboka cyane kubera ko Kiyovu cyangwa n'indi kipe ya Rukirita nk'uko Kiyovu ya Rukirise igikombe ubundi gishakwa n'abantu babiri b'ingenzi ari nabyo Kiyovu yasaga naho nge nabonaga yabasaga naho yabuzinda niko nge ntekereza niko nibwira Kiyovu mu mishyire byatambutse wasanga ishaka igikombe buriya hari n'izindi zitari Kiyovu nazo zizakugira ko zishaka igikombe rwose uzazumva ariko ugasanga Kiyovu yabaga ifite ubuyobozi bwayo bwahindagurikaga buri gihe kugira ngo ishake igikombe abafana ni ba Kiyovu ntago bapfa kuyivaho bayihoraho ntago bigeze bahinduka ariko nge nagiye mbona ko ntekereza ko n'abatoza barahindutse yego n'abakinnyi barahindutse ariko ntekereza ko bashakaga abatoza cyangwa se abakinnyi batari ku rwego rwo kugera kuri ya ntego bakabyifuza yego akurikiza ubushobozi bashoyemo nabwo bagakomeza gashaka igikombe ariko mu by'ukuri ntago byari kubaha intego bari babaga bihaye uyu munsi rero nge mbona Kiyovu ishobora kugongwa n'ikintu kindi kimwe kitari navuga ngo ni ubuyobozi umuyobozi ashobora kuba mwiza rwose nagiye mbabona kenshi n'umutima mwiza na leadership nziza ariko iyo habuzemo habayemo ikibazo gitoya kijyanye n'amikoro usasanga umuntu ataye agaciro ariko ibitekerezo byari bizima n'ibyifuzo byari bizima nta n'umutima mubi ugasanga umuntu akugize umuntu udafite aragusuzuguye cyangwa se aragusuzuguje cyangwa se aguciye intege just kubera yuko amafaranga yenda yatinzeho iminsi 10 ibyo rero bishobora gutera ikibazo nk'ikipe nka Kiyovu ni urugero ubuyobozi bwabo urabona ko nibo barukirise ntago barukirita uvuga ngo abantu baruketa abantu ba miliyoni zingana kuriya nguza uzabaca intege oya ariko hari factory zindi ziza nakubwira hari ibintu abantu badakontrola nk'ibi bya covid ntago abantu babikontrola ni ikintu cyiza utagikontrola ariko kigatuma kikagira impact kuri management y'ibintu byawe ntabwo ari ibintu bye bari ibintu by'umuryango bya bari abantu bose bari woturu bafana Kiyovu gire ngenekereza ko icyo cyonyine gishobora kuba bangabe no kurikije abakinnyi ukurikije umutoza wa batoza bumba reka tuvuge umutoza kuko yenda bataravuga indi staff yenda uko yubakitse yose ariko ntekereza ko azashaka abandi batoza bakorana Kiyovu nge mbona itanga icyizere ko iri mu bakandida batatu reka tuvuge batatu umwaka utaha bashobora kuba barwanira igikombe ikipe ya gatatu ntago nayimenye ariko hagati ya Kiyovu na APR ntekereza ko izindi kipe zishobora kwishakamo umukandida wa gatatu ushobora kuzaba arwanira igikombe icyo ari cyo cyose kiri mu gihugu kuri APR rwa APR yishyiramo kuko ishobora kuba yatwara igikombe noneho ikipe ya Lyon Sport yo nka ikipe wenda uzi ubamo akenshi warayikiniye warayitoje n'ubu ngubu uyibamo uyibona gute noneho ukurikije uko situation yifashe kuri ubu ngubu abakinnyi ifite cyangwa se wenda bo bari kuzana ubona ari ekipe ishobora kuba yatwara yahatanira ibikombe uyu mwaka bo ubu ngubu ubu ntanabo ntago navuga ngo abakinnyi iri kuzana ubu nta bakinnyi Rayon Sport iri kuzana
uretse ndabo yarisanganywe ntaki ntago na kubwiye ko Rayon Sports ishobora kuba iri muri za kipe zishobora kuziyubaka nyuma iri mu kipe zishobora kuziyubaka nyuma yizindi n'urugero ko kukurikiza aho izindi za zigeze zikora iyo igaragaza ko itara biri muri plan mu mpapuro se cyangwa mu bitekerezo ariko ntago yende irabishyira ku mugaragaro nka za Kiyovu cyangwa za zahise Kigali se za police se ukurikije umwe w'abakinyizi amaze gushyira muri effectif yazo rero Rayon Sports yo icyo nakubwira gusa nuko Rayon Sports ifite yende umwihariko uteye gutya koyo akenshi ahantu yagiye igaragara nkaho igiye gusenyuka uretse ko ibyo ngibyende itabigirwa ikarita akenshi yadukurikije imyaka tuyimazemo twayibonye ahantu hose yagiye iva ku busa kongera guhaguruka kwayo byagiye biba nk'ishuri vuyemo iyo umuntu avuye kwiga kenshi azafite ubwenge azafite imbaraga zo gukora rero ntekereza ko ibihe Rayon Sports irimo ni ibihe nyine Rayon Sports igomba kunyuramo nk'uko izindi zose zinyuramo ariko bikaba bishobora kuyitungura muri sens positif cyangwa negatif nta gitangaje Rayon Sports itunguwe muri sens iri negatif kuko byose tugomba kubiteganya ibintu bishobora kugenda neza ariko bishobora no kugenda nabi cyo twiringiye cyangwa twizeye nuko byagenda neza ariko bigenze nabi ni ntacyo ntekereza ko ntacyo n'umuntu ubo uhave bwa yenda wakoze iyo plan yo kubikora icyo gihe ariko mu byukuri umuntu uri nta bitangaza ubundi mu byukuri ushyize mu byamasa kwerekana nta bitangaza ubundi bavuga ngo reka dutegereze bitangaza cyane buri Sport ukurikije reality uko kwimeze ariko kubera ko akira amahirwe yo kurokirita iyo byaba ari nka surprise shono yo Sport ishobora gukora hakagira abakinnyi rokirita bafatika bakomeye Messi kuri kusirita kuri ku rwego mpuzamahanga abaturuka hanze cyangwa hakabaho kuvumbuka kwa bamwe muri babakinnyi abantu batahaga agaciro bakigaragaza mbese bagakura ibintu abantu batari babategerejeho nibyo bintu bibiri bishoboka bishobora gusova nka Rayon Sports koko ku isoko rya binira kubwiye ko ari krize y'abakinnyi y'umukinnyi umwe mwiza kuri gatatu agiye muri APR undi akajya muri police ubwo Rayon Sports birasaba byanze bikongera kugenda shaje gatatu nuko yashaka umunyamahanga cyangwa igafata umwana ikamuzamura nge utarusanzwe uzi kuri scene ya football hano mu gihugu nge nuko mbyumva reka dusoza tujye gusoza wenda dusoreze ku kantu tujya tubona hano muri championa yacu ni championa ama equipe menshi kandi ibintu bimaze igihe abakinnyi bayo bizerera mu bintu by'amarozi cyangwa se babita ngo ni bamwarimu n'abandi nk'abo ngabo coach nk'umuntu wakinnye wabaye umutoza igihe kirekire niki wabwira abantu ese ibi bintu koko ubundi bibaho birashoboka bibaho gushoboka urumva ikintu kiba cyamaze kubaho kiba cyashotse ntago ari mu Rwanda gusa ni ikibazo cyangwa ni ibintu biba no muri Afrika nyinshi mu bihugu byinshi bya Afrika ko ari ahantu henshi twagiye tujya gukina no hanze muri Afrika ndi umukinnyi cyangwa ndi umutoza ukabona ni ibintu byizewe bikorwa ni ibintu rero buriya byizerwa n'abantu ariko hakaba n'abandi batabyizera batabyemera ni ibintu byumvikana kuko niba hari abantu bizera Imana cyangwa bakamira Imana y'iremye isi hakaba n'abantu bakubwira ati njye iyo nicaye nkatekereza hari igihe ntabona Imana yo kwibaho urumva rero icyo ni ikibazo ku ruhande rwanjye kubera yenda experience nabibonyemo iyo wamaze kugira imyemerere cyangwa imyizerere y'imbaraga zirenze ziri na tirere kuko iyo urebye iyo myizerere ntabwo iri na tirere ni ikintu kidafatika ni ikintu utabona ni ikintu utajustifia ni ikintu utakorera budget ngo ijye muri ministeri ya siporo federasiyo nayo bayijyeho bajye bayitegura icyo kintu rero niba kitagaragara kikaba kite nta muntu washiri ku bwoba n'ubute icyo kintu mu wundi muntu wese yagombye kucyitondera
ni ibintu nanjye nanyuzemo nabonye nk'umukinnyi nambaye nisize reka mbikubwire kuko mba nzi yenda icyo byafasha kandi hari n'impamvu ntekereza ko jyewe nagize amahirwe yo kubimenya nagize amahirwe yo kubicamo reka byita amahirwe nubwo ari ibyago kuko kubinyuramo biravuna ubundi biravuna iyo birimo biravuna ntabwo ushobora kubyumva ko bikuvunnye kubera ko icyo ugambiriye n'icyo ureba cyane gutsinda igikombe ariko rero biravuna cyane mu mutwe biravuna mu mubiri noneho ikibabaje nuko ikintu burya kikuvuna ariko ukazasarura cyakugasarura ikintu cyiza cyangwa ugasarura ibintu bifatika nta mpamvu yo kurugirita ariko ikibazo nuko bivuna kandi bikarangiriza urugirita bishima gake ariko ugashobora kuzababara kenshi utageze amahirwe yo kubicika rero kubera ko genda nabinyuzemo nk'umukinnyi nta mwanya munini nafatagaho kubyanariza nari nkiri mutoya umusore ariko ibibazo byo narabyibazaga kuko habagaho igihe cyo gutsinda n'igihe cyo gutsindwa byo nk'umupira w'amaguru no kunganya rero kandi twabikoresheje noneho ikindi nuko ibyo mwakoreshaga si ibintu byahoragaho igihe cyose mwabaga mugize ikibazo mukanganya n'uburyo ibyo mwakoreshaga byarahindukaga mwatsindwa ukabona nayo byahindutse mu buryo buri mu mutwe wakumva byahindutse ukavuga uti noneho no gutsinda birashoboka kuko byahindutse ariko umuntu akibagiza ko yirukanse imisozi yakoze imyitozo afite n'impano ibyo akabishyira ku ruhande imbaraga zose n'ubwenge bwose akabushyira ku kibuga atekereza ko ibyo bintu ari byo biri bumufashe urumva ni ibintu bitagaragara utashobora gusobanura cyane cyane ko twanabikoraga rwihishwa aho twashirikaga ubwoba umukinnyi umwe ashobora kubikora mu rwego rwo gutumaseremoni ariko atari ibintu wavuga ngo umuntu aje akakubaza ati bya bintu mwakoze ejo mwabitangiye gute bimera gute mubigeza gute ngo be wakwicara umusobanuro nk'ikikorwa nko kwa musobanuro ejo twakoze imyitozo imeze gutya twirukanka ha tugaruka ha turi kipera gutya reka da kaba ari ibintu umva biteye ubwoba kandi biteye isoni kandi nta n'umuntu wakubujije cyangwa waguteye ubwo bwoba rero icyo mvuga ni iki no kubwira abantu babijyamo babikora njyewe babwira nuko nabikoze nk'umukinnyi nuko nabinyuzemo nk'umutoza ariko nibura kubireka ubundi wowe wenyine ntago wabishobora kubera yuko icyambere nuko ubugamirije kugira ngo bikugeze ku rwego rwiza ubifata nk'aho ari kimwe gishobora gufasha icyo gihe tubikora twumvaga ari kimwe dushobora kudufasha kwiyongera ku myitozo tugatsinda tugatwara ibikombe rero ingaruka zabyo ntago ari nziza uti gute kubera yuko birangira byanze bikunze buriya wajije ubushiritse ubwoba umukinnyi ushiritse ubwoba yakubwira ati hari igihe dutanga amafaranga ariko hari igihe umutoza adashobora kubaka amafaranga yanga kwivamo kuko n'ubuyobozi yenda butabishyigikiye ariko abakinnyi batanga amafaranga kubera gushaka intsinzi hari batoza bashobora kuyabasaba ariko njyewe ubundi ntabwo nabarenganya gusa nabarenganya bamaze kubyumva kuko njyewe babwira mbizi hanyuma yenda ntibasaba imbaraga kuko bonyine ntibabyishoboza bavuge ngo mana tufashe duhe imbaraga nk'izo wafashije Baptiste ukazimuha abantu benshi bashobora kuvuga ibyo bishakiye kuri Baptiste bashobora gutekereza ibyo bishakiye kuri Baptiste ariko njyewe indani muri njyewe uwo ndiwe biragoye kumenya mu mutima w'umuntu Imana yonyine burya ngo urimenya mu mutima w'umuntu ariko njyewe bibabwira kubivuga nuko nzi inyungu byangiriye Imana ikamfasha kuko numvaga ndemerewe nabo ndabizi kubyumva bijyamo nayo byumva azajya yumva ariko nanjye bijya bindemerera ariko ashaka ikintu yabivamo ariko njyewe inama namugira niyo kuvuga ngo afate umwanya gusa we wenyine mu mutima we abwira Imana mana wamfashije nkuko wafashije Baptiste ntekereza ko Imana iri bumufashire bumwumve kuko nanjye icyo gihe byari bindemereye kandi mu by'ukuri nk'umutoza nari nagize umugisha nk'umukinnyi nari nagize umugisha ariko ibyo byose ni impano
ibiri muri wowe nkuko na ufata umwanya bikakuvuna ugakora itangazamakuru tekereza nk'umuntu w'umunyamakuru avuga ati jyewe nzakora nzogeza umupira nzaba umuntu wamamaye ku maradio nibiki kubera iki kubera ko mfite akantu ngerana mu mfuka buriya bibaho hari umunyamakuru rwose ushobora kubikora gutyo ariko ibyo byose ni imikorere ya satani ni imikorere y'ikintu cyubatswe cyo kugira ngo wowe kigusenye ariko kinakuriganye kigaragaraza nkaho kigiye kuguha ibintu byiza ariko bizarangira n'ubundi uhombye uti gute ni nkuko wakwinjiza amafaranga 1000 ugaserebura ariko wajya gutakaza ugatakaza amafaranga 1000 ni kwanaro wari yarabitsemo urumva mu byukuru ubuhombye kenshi kuko n'amafaranga yaje wayahombye ni ipantaro yaje aho naho ndi kuvugira nuko mu myizerere mu kwemera umuntu yagombye kwemera ku Imana yonyine ari itumye ubaho ari itumye ushobora ikintu ikagufasha nawe nk'umuntu ufite ubwenge ukamenya ubwenge ukamenya ngubwo kugenda bisaba ko ntare dutambwe reka ndutere kugira ngo ngere ahantu runaka nkoresheje uburyo bumwe cyangwa ubundi Imana rero iyo yonyine niyo yonyine ishobora kukuzamura ikakugeza ku rwego yo yifuza wowe uyemereye ukagendana nayo mukumvikana ikakubwira ukumva ikagusobanura ukumva kuko akenshi intambara nyinshi ziburya zi n'amadecision nyimenshi abera a l'intérieur nubwo umuntu ashobora kumvisha ibintu rero icyo mpamagarira abakinnyi n'abatoza n'abafana abenshi rwose hari ababipfa ugasanga barakwanze uri umukinnyi ngo nuko utabikoresheje ugasanga abafana barakwanze uri umutoza ngo nuko utabijyamo ugasanga perezida niba atabijyamo ubijyamo uwo urumva yo perezida bamuhindura akajya kuri komite undi kubera iki kubera ko kugira ngo ushake umuntu ugushyigikira muri ibyo bintu ariko ibyo byose ni imikorere y'ubuyobe birangira n'ubundi umuntu yiswe ko yungutse ariko nta kintu yungutse muri rusange noneho iby'umwihariko bya nyuma nuko iriya myemerere ni ukuvuga ngo uba wizeye izindi imana cyangwa uba wizeye izindi mbaraga zitari zo azinera kubwiye ziri natirere za zindi imana yakuremanye za zindi imana yaguhaye izo ngizo nizo zi aho niho hanyuma nicyo gihombo cyanyu nuko na yamana ya yindi yakuremye kugushyira ku isi uba wayitakarije icyizere urumva rero aho watakarije imana icyizere uretse ko imbabazi zayo bazize zikiri kuri wowe zigutegereje ubundi mu byukuri ubumeze nk'umuryango usanzwe w'abantu ubumeze nk'umwana wabaye igicibwa ariko imana yo ninyembabazi ihora itegereje ko umuntu wayahinduka ndumva twa nakoze ivuga butumwa ariko bya sport muri rusange ariko ibyo bintu ba muri sport nuko byagombye gufasha urubyiruko byagombye gufasha abanyamupira byagombye gufasha abatoza umuntu akajya yakira resultat ukwije ubundi agakora cyane akaba umunyakuri ubanze ugomba kubanza akamushyiramo ugomba kusimburwa akamusimbura agasimbura nka coacha agarukirita nka coacha ingaruka z'umu kibuga akazisubisa d'une façon ou d'une autre ndumva ari byo ngiye coach reka ngushimire cyane kuri uyu mwanya uduhaye kugira ngo tuganire katubwire mu byukuri ni ikiganiro cyiza uduhaye tuganije kuri byinshi kandi ntekereza ko abantu bizabafasha reka ngushimire cyane yego namwe ndabashimiye.